umugabo nyine twahuye nk'uko abandi bose bahura nk'uko umusore n'inkumi bakundana nuko turakundana nyine njya kumusura nyine ahita akora koco wazikora gutyo ariko nizo nazemere wazibonye ariko abudomino ntazo nabanze kora abudomino ebyiri zonyine Nagira uzafata amaguru. Abudomino mfata amaguru. Yes, tubahaye ikaze kuri Legacy on top nk'ibisanzwe. Uyu munsi n'undi munsi ufite indi story itangaje. Njyewe ubusanzwe nikundira kurya niyo mpamvu mfite ibiro 70. Ariko hari umuntu ufite ibiro birenze ibyanjye nimba akunda kurya kundusha simbizi tugiye kuganira ari mu biro birenga 200 reka mwakire kuri Legacy atubwire uko byagenze muraho mama muraho neza amakuru ni meza wambonye aka kaboko se ubu ngubu aka kaboko kare kwapi nge nta kintu kiriho nta kintu kiriho yewe nta kintu tuguhaye ikaze kuri Legacy murakoze cyane hanyuma tubwire mbere yuko tubwira amazina ubundi ufite ibiro bingahe ufite ibiro 300 ibiro 300 ijana 200 300 Usko buri modoka itarimo moteri ifite ibiro nka 400 bikurusha ibiro nk'ijana none ubwo ndaka modoka gato hanyuma rero watangira wibwira abakurikiye Legacy kugira ngo tuganire tuziranye nitwa Uwimana Ingabire Jacqueline bagakunda kunyita akazina bita maneke uri maneke ndi maneke hanyuma Jacqueline tubwe ko ufite ibiro 300 mbere ya byose urya iki kugira ngo ugeze ku biro 300 nkunda kawunga mu buzima busanzwe nkunda kawunga nkunda n'agasosi urya kangahe ku munsi njyari kabiri cyangwa rimwe kabiri ukagira ibiro 300 ngiye ndya gatatu nkakugira 70 biterwa n'umubiri burya ibintu byose biterwa n'umubiri n'uburyo wakira ibyo uriye Dutangirira inkuru yawe wavutse umwe ufite ibiro bingahe ufite imyaka 5 wari ufite ibiro bingahe ugize 10 wari ufite ibiro bingahe dutangirira story y'ubuzima bwawe kugera uyu munsi ufite imyaka ingahe uyu munsi mu buryo burambuye ubundi amakuru mfite navukanye ibiro 5 uko rero ibi byagiye bipanda ntago mbizi gusa nzi ko navukanye ibiro 5 kuko mateka nzi mama wanjye yambwiraga ko atigeze ampeka ntabwo yigeze ampeka kubera ko mama wanjye yari afite agataye gatoya njyewe ndi munini ntabwo yashoboraga kumpeka nari wa mwana ngo utuje nkuko rero bakaza kunyonsa ari uko ari impuhwe za kibyeyi ayo niyo mateka nzi naho uko byagiye bipanda byo ntabwo mbizi gusa andi makuru nzi nuko no mu myaka ngeze mu mwaka wa 7 nabwo nari munini urya kwishura bari bafite nakazina banyise kubera ubunini bamwe banyitaga kibonge abandi bakanyita amazina bashaka ariko maze kurangiza primaire nanone ibiro birongera biragabanuka ngera muri za 70 ndibuka ko ku myaka 18 nafite ibiro 75 ku myaka 25 nari maze kugira ibiro hafi 80 none ubugejeje imyaka ingahe n'ibiro bingahe nyine bigenda bipanda uko imyaka ikuri ku imyaka ikuri ariko nsigaye mbona noneho byongeye gusubira hasi kuko ubwo mperuka umwaka ushize napimaga 350 ubu rero ndi kuri 300 urumva ko ndi kugabanuka 300 hanyuma sugire ngo wenda nokukunaniza cyangwa kugusuzugura buriya hari icyo bita push up cya pompage cya abdomino siporo nk'izo wabasha gukora nka pompage zingahe ni duke njya ngerageza aya nta duke nta nimwe wakora ni nyikora se nuyikora mbwira icyo ushaka cyo nshaka byo ukora ibyo ninzi kora urampa iki urashaka iki
Ashaka byinshi. Wowe urampiki? Wowe zikore none twumvikane nyuma. Umaze gukora. Ninzi kora ntumpese. Oya nago ndi bwo. Abagabo aho baseza niho bahurira. Wabona ko nguteye ingumi? Wayiturangira. Ubwo rero ninzi kora ntumembe ndagutera ingume byiri bihuriremo. Usaura ntazikoze. Zamuka turebe. Manuka. Zamuka. Sebyiri. Uza pompaje babafashe hasi. Seshatu. Biterwa na systeme yawe. Biterwa na systeme yawe. No kuvuga ngo sinkoze eshanu. Pompaje ubundi bakabaye ufasha gutya byibuze. Byibuze. Ugafata gutyo kamanuka ukagira nka. Ndo nibyo abasore. Kongera. None wowe. Ndo nibyo abasore jewe ngirana. Wowe zikora gutyo. Ariko nizo nazemere. Wazibonye? Ariko abudomino ntazo. Nabanze kora. Abudomino ebyiri zonyine. Ntagira uza afata amaguru. Abudomino mfata amaguru. One. Two. Three. Kereka atabishyizemo ubushake. Ureba ku myaka yanjye 47. Urabona ko nyi. Nibiro byawe 300. Nibiro byanjye turuwase. Mifuka ibiri itatu y'ibirayi. Ubwo ndufuka dutandatu twasima. Hanyuma sereka nkubaza akabazo k'amasiko. Muri sosiyete ubaye hute imbwira nk'ibintu bikubangamira. Ngiye nkeka ko turagomba gutega moto kanga kugutwara. Muri sosiyete. Hari abadukunda hari abaturangarira simvuga ko hari n'abaturwanya sosiyete mbamo njyewe irankunda ariko inkunda ikurikije uko nanjye niyakiriye niba nshobora kuba muri sosiyete nkiheza nibwira ko nabo bambona ukundi ariko muri sosiyete ni yadabuta kubana nabo nzi ko bankunda ndu umuntu mwiza ndu munyarwenya ndi sociable byo rero muri sosiyete giye nta kibazo mfite hanyuma ariko mbwira nko kugira ngo ubone urabyibushyana hose ariko hano ho hararenze aha nkoreho nakintu haho koraho nta kibazo ibi ni inyama ibi ngibi ibingibi ntago ngiye kukubeshya n'uburwayi n'uburwayi mbimaranye igihe ariko nyine narabyihoreye warabiretse urabigumana nagiye kubivuza numva birampenze nubwo ntago nkunda kuvuga ko ari uburwayi umbajije kubera nyine singiye kubeshya harimo amakompleksi iki ni igiki akambaza rero mubwira ko nta kibazo ari ukubyiha busanzwe ariko mu byukuri n'uburwayi nagiye no kwivuza ngo ko ngomba kubagwa ariko numvise bihenze niba atari ibanga byatwara nk'amafaranga ngahe byari byarampenze nagiye sehashka nabanje d'abord nabanje ibutare kuko ariho nari ntuye bampa transfer ngi i Kigali njya no mu maprivi mbese nazungutse ahantu hose nubumva bishobora kunsaba nka miliyoni eshanu aho bagomba kumbaga ubwo rero mbonye nta bushobozi
bifata nk'ibisanzwe. Ndabifata nk'ibisanzwe usibye ko bijya bigeje igihe nyine. Numva birashaka kumbuza guhumeka. Ahubwo nico narije kubaza ubuhumeka neza. Ibyo biro. Ntago byoroshye. Ntago byoroshye. Sicyo cyorezo cyatewe ntago cyakugezeho ko kibasiye abantu bafite ibiro byinshi. Ni izina rya Yesu. Ntago ngiye cyangezeho n'ikizanangeraho. Simvuze ko ndi igitangaza ariko mpora nsaba Imana kuko rwose jyewe nahita mba pepe. Imana rero cyandinze kuko Imana hari icyo yamvuzeho niba yarambwiye ko nzarama nzarama icyo cyerezo ubwo kizancaho. Ibimbwira buri gihe. Ndi umukristo nemera Imana. Imana rero uravuga. Uvugira mu ijambo ryayo. Kujya mu buhanuzi bayo nibikubwiye ngo uzarama ukabona covid iratangiye ntuna afite ubuzima bwiza abandi baragiye urasigaye nakurama kurenza uko hanyuma rero bambwiye ngo bajya bakwita maneke uvuga iki kuri ba bakobwa bitwa ba maneke ashobora no kumara iminsi biratariye kugira atazava kuri taye ubatekerezaho iki umuntu n'imyumvire ye umuntu n'imyumvire ye kuvuga ngo ushobora no kureka kurya ukabyibuha kuko giye bajye abantu bajye bampa regime menshi mu gitondo ntukagira icyo ufata saa tugireka kurya urye ninjoro izo nzira zose inzira zose zishobora gutuma umuntu ananuka kwaba kureka kurya kwaba kureka amavuta kwaba kureka umugati byose nabinyuzemo ntibigire icyo bifata ubwo rero nahisemo kujya nirira Ubyo savuze tereka nje nirira nubundi byo. None se ko fata regime ntibikunde. Uwo rero wibwira ko kutarya ari byo bituma nanuka ahubwo afite ikibazo. Afite ikibazo. Ubusa nta bantu zibarya neza. Barya neza ibiryo biri ku murongo, ibikantite ziri ku murongo, ibintu byose biri ku murongo. Ariko akanga akabyibuha. Nta bantu suzi barya bakaryagagura. Barya ntibabyibuhe ubwo rero jyewe ntabwo mbizi ni umubiri ntange ubona hari namaze kwishyiramo ko impamvu babyibushya ari uko baryaga cyane warikuba ko no kuva mu cyo ntararya ntabwo ndarya pe kandi ni ukuri ntabwo ari ukujya kuri kamera ngo mbeshye ntabwo nkunda kurya hanyuma se kubyibuha ubundi ni ikibazo ubona hari ikibazo ni ikibazo kubyibuha ni ikibazo wabibonye ubusa umufite ibiro byo munsi yanjye yakora turiya dupompaje yakora nka tarane njye wubonye ko nkoze dutanu kubyibuha rero ni ikibazo hari aho ugera utaterera abandi bakwihuta ntiwihute hari aho utasimbuka hari intebe wakwicaramo ugahagurukana nayo hari moto itakwemerera kugutwara sinatega akagare nk'abandi mfite ijana ubwo nyine ni ukugenda icyuye kikabira ubwo ntafite aya moto kugenda na moto nayo inyemereye ngo duca zarasoro niba ari zarasoro hanyuma nka buriya mu rugo nka matera igitanda intebe wicaramo zimara iminsi ingahe ko mbona iyo nicaramo igihari ni ibisanzwe ni nk'uko wakwicara mu ntebe igatebera nanjye nagucaramo igatebera ariko ugura byumva nyine ibikomeye igitanda kigomba kuba gikomeye kigomba kuba gifite isaso nziza kigomba kuba gikomeye gifunze ubwo nyine cyaba ntacyo ugashyira umukeka hasi ibintu byose turabyemera kwishyira umukeka hasi kwishyiraho matora ukiryamira oya ntakibwa nakiba rwose hanyuma mu buzima busanzwe ubayeho ute kuri iki mu buzima busanzwe ndapagasa nk'abandi bose nkora akazi gaciriritse cyane ncuruza mu isoko ncuruza ibiribwa mu isoko rya Musanze hari filime ariko nigeze kukubonamo arantu bigeze kugukinisha muri filime hari filime nkinamo akina muri filime yitwa Darkness of Christmas akina muri filime ikiriyo cy'urukundo akina muri Silent Kill akina muri mukiga ngakina mu mbarutso
izo zose ni kuri channel hari Silent Killer Darkness of Christmas kiriyo cy'urukundo ni kuri Iris Rwanda naho mu kigana imbarutso ni kuri RTN Rwanda Top News hanyuma harabo nabonye kintu uri umuntu mu bundi mu buzima busanzwe uri umuntu mwiza uri umuntu muntu buzima busanzwe ndu umuntu mwiza ndetse cyane ariko nyine muri filme barareba bakavuga bati irore runaka yayishobora nuko rero bahitamo ubwo bahisemo nyine ko babona nakintu yorore kandi yorore iraryoshye nabwo ndi mubi rwose bantu munkurikiye kuri kamera mugabanya amakomantere yo kuvuga ngo ndi kibi cyane baragutuka nyine ariko icyo nzi cyo abakinnyi ba filme turumunyu w'isi turabarimu ubwo nge mgamije kwigisha ntago ngamije kuba umuntu mubi hanyuma rero twigarukire noneho mu buri bwa buzima busanzwe bwo mu rugo suri Marie ufite abana bangahe washatse ryari umugabo mwahuye mute kuri kwinjira cyane umugabo twahuye dute nashatse 93 ukwezi kwa 12 umugabo nyine twahuye nk'uko abandi bose bahura nk'uko umusore n'inkumi bakundana nuko turakundana nyine njya kumusura nyine ahita akora koco koco murayizi kera niko byagendaga uyo wishyaga ukajya gusura umuhungu ugukunda yahita agakinga ubundi agahamagara abapampe umuhungu n'uri ko mubita ubundi agatumira abapampe akabagurira primus nizo zabaga zigezweho ubundi nyine akavuga ati ntarongoye nuko nanjye byagenze nta gikwe nakoze ubwo hese hakubitamo genocide yabaye mu kwa kane urumva nari maze igihe gito ndongowe ubwo nyine mbaho umugabo aza kwitaba imana 97 ngumaho nyine mpakana n'ubu hanyuma se tubwire ko ibyo bintu bya koco byabaga ku gihe cyanyu ibyo bintu ubwo byabaga byemewe gusura umusore akahita ashyiramo ikare ntabwo byabaye kuri bose ndavuga nyine abahuye na agisida nk'izo zacu cyane ko wabaga wagiye kumusura umukunda ariko nawe wabaga ubishaka kwigumirayo oya ntabwo nagiyeyo mbishaka kugumayo nagiye nyine kumusura bisanzwe ariko wowe urumva yabaga yagusabye ati uzaza unsure ukajya kumusura ari ibintu bisanzwe wajya kubona rero ukabona gutaye muri saro arakingiye inyuma yakinga rero ukavuga uti nyamuneka byabaga ari n'ikibazo ariko ntiwavuzaga n'induru iyo wavuzaga induru bikajya hanze wabaga ubaye wabaga witeje abantu ugahitamo rero no guceceka akaza nyine ukemera mbese ubwo bukeye ntiwakwitahira nimba byabaga byamenyekanye wavuga ko waraye guhitamo kwibera umugore byabaga byamenyekanye ukumva ko nyine uri bube ikirara wabaye indaya wakoze amahano nyine waraye ku musore abantu bakaryana inzara wari ugahitamo kuvuga ngo mbese ubwo abakobwa bo bagenda ku musore akimuriro n'icyumweru yewe ibyo ubu n'ibya kera biratandukanye ibyo ubu biba bitandukanye cyane niba ari iterambere nite ngo ni iterambere ariko nkeka ko bidakwiye kuba umuco oya ntabwo ari umuco none se ubwo kuba uri umukobwa ukagenda ukajya ku muhungu ukarara ugacyo ukarara ugacyo ukarara ejo ugataha ubu ukiri umukobwa wabaye umugore kandi nta bukwe wakoze ubukwe se nibwo umugore ubukwe ntabwo ari bwo mugore wabaye umugore ushatse wagumaho umukobwa wasuye umuhungu akamara iminsi ibiri akagaruka mu rugo ntiwamwe eka yagumayo gusa yambwira ko yaraye ku musore w'inshuti kereka mbeshye akambwira ngo naraye ku musore w'inshuti yanjye kumarwe nahita muhamagara uwo muhungu amubwira nifata akaboko mugende ngwino utware umugore wawe hanyuma rero tuze mu buzima noneho bw'uyu munsi ubuzima bw'uyu munsi cyane cyane ku bantu banini njya mu nkunda kubona bakoze imyiyerekano
ngo bakoze ngo bamisi batuye bamisi banini biriya bintu hari ikintu byongerera abantu banini mu buryo bw'imitekerereze ni byiza cyane ahubwo nibaza kuki batantumira ndashaka ko ubutaha ngomba kujya mu bamisi ndongenda bivuze abantu bashaka bamisi banini ndi kandida ndiyamamaje muzantore nzaba misi biriya bintu ni byiza urakoze biriya bintu ni byiza abantu banini turi beza abantu banini turaberwa abantu banini turi nk'abandi turi nk'abandi umuntu munini arambara akaberwa umuntu munini arisiga akaberwa usobona ntari ikigore cyiza sindi cyiza se none se kuki umuvuga ngo abamisi ni abantu bananutse gusa n'abanini natwe turi abamisi niba ari misi gatoya twe turi misi banini natwe turambara tukaberwa natwe turambara turisiga tugasa neza turi abakozi natwe nk'abandi dufite ibitekerezo bizima byagutse icyo rero mbona kujya mu bamisi bigaragaza ko abantu banini nabo bakwiye kwikunda tugomba kwikunda kandi turanikunda bahagaze muri bamwe bavuga ati tugomba gukora natwe tugomba kwemererwa kujya no muri misi isanzwe tukiyamamaza nk'abantu cyane ahubwo nibakureho ibiro ese ubu misi ni ibiro ubu misi ni mu mutwe mu misi ni ukubuza ubwenge icyo nicyo cya mbere uko nabisomye nabonye kuba uri misi ugomba kuba uri mwiza ugomba kuba uzi ubwenge ugomba kuba ufungutse mu mutwe uberwa icya mbere turaberwa abantu banini birimo bapima ibiro n'uburebure urumva rero ntago mubyemeranywa ntago tubyemeranywaho niba bashaka ubwiza bakareba mu mutwe hafungutse bakareba ubwenge bakareba ngo kwifotoza ngo misi ngo fotogenike harya none se gye ntago nakwifotoza neza ifoto ikaba nziza none se gye ntago nakwambara nkaberwa si ukwambara inkweto ndende ngatambuka ngese sinatambuka ibitekerezo kuvuga ngo uburere mboneragihugu ntitubuzi abantu banini natwe turi beza bikumira ibiro hanyuma rero mu gusoza n'iki wabwira abadukurikiye batubwiye ko ukunda legacy ndetse ko mbere y'ikiganiro cyose kutubwira ko nkunda legacy cyane legacy nayikunze mbonye ubuvugizi yakoreye umuntu nabonye ubuvugizi yakoreye umuntu noneho ngiye kubona mbona bashyizeho inkuru kuri channel ngo legacy ndebe inkuru y'umuntu wakoze accident mpita nkunda legacy nkurikije ubuvugizi mwakoreye uriya mubyeyi imana ibahe umugisha naho nakundiye legacy kuba mvuganye namwe biranejeje n'umutima wanjye wose nshigaje kuvugana n'undi muntu umwe ni ibanga ryanjye ariko legacy narikunze cyane hari abantu bo kuri legacy nabo byanze bikunze bari bugukunde bazifuza kuvugana nawe sinzi nimba wabaha nimero nimba ari ikibazo kirimo nta kibazo nimero yanjye ni 0788 62 03 62 0788 62 03 62 ndumva rero nagushimira ko watwakiriye hano i Musanze buriya n'ubutaha natwe hari igihe tuzagutumira i Kigali ni ukuri murakoze kandi nzitabira ubutumire bwanyu